kubona radio y'igihugu mo frère gose iyo mwumvise mu nta kintu kiza mwavuga mwakwicecekeye nese ubwo na nyuma ya match bari komeza kuvuga ibyo oya nibyo nshaka ndashaka numve nyuma ya match ibyo bavuga nyuma ya match uzibyajeho gose muhungu yarabyinye kaga twice bajye ukamanura gahagarara ubu na warazaga kugatora ha kupamanura hagaze rero bajye bavuga ngo umuntu yishimaho yishikira ariko aka kanyu yimaze kugaragara kuri Lorenzo ashaka ko yarashimye hana tishikirie na gato bumvikanye mu kiganiro bakuriye kuri RBA kuri Radio Rwanda mu rubuga rw'imikino bavuga ku ikipe ya Kenisi ariyo gasogi hakaba aravuyemo namagambo yababaje Kenisi cyane bigatuma asaba ubuyobozi bwa RBA cyangwa se Radio Rwanda ko bagira icyo bakora bakazana abanyamakuru b'abanyamwuga bakareka kuzana barutwitsi kuri Radio Rwanda ngo radio yubaha yakuze yumva amakuru ameze neza ariko aka kanya kayaranenze abanyamakuru bo mu rubuga rw'imikino Lorenzo uyu nguyu nyuma yo kugaragara muri ayo magambo ndetse na bagenzi be byaje guteza saga cyane ikomeye aho yaje kugaragara nanone ya postinze Semuhungu Eric Semuhungu ugaragara nk'umutinganyi cyangwa se wiyemera ko ari umutinganyi waje gupfusha n'umugabo igihe yari hanze bikavugwa ko yaje gukora n'andi makosa bakamwirukana hanze akaza mu Rwanda ariko agasiga umugabo we yarapfuye ubwo Semuhungu Eric ubwo yari umugore kuko n'umutinganyi ibi bintu byaje kubabaza Kenisi cyane mbere yuko umupira utangira bagaragaye kuri RBA aba banyamakuru bo mu rubuga rw'imikino bavuga ko ikipe ya Kenisi bari buze gukina mu masaha mabi ari buze guhurirana n'amakuru yo kuri Radio Rwanda bari buze no guhurirana n'umupira wa APR yakiniye hanze mu minsi yashize ibi bintu byababaje Kenisi cyane mu kiganiro bakoze kuri Radio Rwanda abanyamakuru bo mu rubuga rw'imikino bavuzemo amagambo akomeye amwe yavuyemo akababaza Kenisi gusa mu byo bavuze harimo ibiri byo ariko barengejeho gutwika nk'uko Kenisi yabivuze ko kuri Radio Rwanda asigaye hayiberaho barutwitsi bashaka gutwikira kuri YouTube gusa ubunyamwuga bakabuta narabivuze ati ikiri kwica itangazamakuru nuko umuntu aba akorera ikinyamakuru runaka nawe agashinga icye ugasanga hose ari kuhakora ugasanga ari kubivanga ibi bintu narabivuze kandi muzabibona Kenisi mu kurakara cyane cyane mu kubabara cyane amagambo bavuze nuko bavuze ko amasaha ikipe ya gasogi iri buze gukinira ari buze guhura n'amakuru yo kuri Radio Rwanda bikongera bigahura nuko APR iri buze gukina umukino wayo yakiniye hanze APR yaratsinzwe na gasogi yaje gutsindwa uyu Kenisi mu kubabara cyane ntabwo byarangira aho ngaho yari afite MC bivugwa ko yatumiye ariwe watumiye Semuhungu kugira ngo aze kuri make ya Kenisi cyangwa se aze kuri make ya gasogi kugira ngo agire ikintu akora cyangwa se abafashe mu kwemusinga ibirori byabo bivugwa ko Semuhungu yaratumiwe na Kenisi byavuzwe na Lorenzo babimubajije aza kuvuga ko Kenisi ariwe wamutumiye Semuhungu rero kugira ngo agaragare hariya yaje kugaragara ari kubyina bya bindi bita kumansura kwa kubyinisha amabuno cyangwa se kubyinisha igice cyo hasi akari byo bigaragaza inandaro ya Lorenzo ndetse na Kenisi banarakaye cyane space zigakogwa muri iyi minsi ibintu bikaze cyane byaje kubabaza abanyamakuru bamwe na bamwe bikababaza abakunda siporo bikababaza ababyeyi n'abana batoya bitewe n'uko Lorenzo yapostinze aka video Semuhungu ari kubyinira muri stade
tutarajya kure twakibaza muri stade hemerewe bande na bande muri stade hemerewe gukorerwamo iki niki niba Semuhungu yaragiyemo akabyina Semuhungu yabyinye yambaye ubusa ko bavuga ko hari harimo abana bato badakwiye kureba ibintu Semuhungu yakoraga ese muri stade wemerewe kubyina uhagaze gusa twongere twibaze muri kampeni zo kwamamaza umusaza Perezida Paul Kagame igihe yiyamamazaga kwabonekagamo ingero zose umuntu uko yabyinaga uko ashaka akamansura cyangwa se akabyina uko ashaka bitewe n'indirimbo yagiyemo wabyinira hasi wabyinira hejuru ko bitigeze bisakuza nk'ibingibi byabereye muri stade ku mupira wahuzaga Rayon ndetse na Gasogi ibingibi Kenisi akaba ashinjwa ko ari we wazanye Semuhungu kugira ngo aze asusurutse abafana ba Gasogi akaba ari haravuyemo inandaro ya Lorenzo gupostinga ako ka video kugira ngo abantu bakarebe anagapostinga anavuga ko bidakwiye uyu Semuhungu nyirabayazana murazi ko ari umuhungu ariko akakitinga nk'umugore cyangwa se ari umugore w'abagabo kuko ni umutinganyi akakanya ubundi umubyeyi w'umuntu abategereje imbuto ikomoka ku mwana we ari nabyo bintu ubundi ngo ikintu kibabaza umubyeyi cyambere nuko warabyaye umuhungu sakuzanire umukobwa cyari sazane umugore kugira ngo bibaruke babyare ukumva ko ari umutinganyi bitera ababyeyi bamwe na bamwe kuba bakiyahura cyangwa se akaba yaguca mu muryango cyangwa se ukaba wamuteza urubwa bitewe n'uko umuryango wawe umeze bigatuma abandi bantu bagusuzugura cyangwa se icyubahiro wari ufite bakikwambura murazi iyo umudamu cyangwa se iyo ababyeyi umugabo n'umugore babyaye umukobwa babategereje aba bategereje umukwe ufite amafaranga cyangwa se ubazanira inka cyacyubahiro nyine cy'ababyeyi bagomba umukwe kugira ngo bubake urugo rwabo babone n'abuzukuru n'uwo mugabo cyangwa se uwo musore nabo babone akana ariko hari ibyateye by'abatinganyi bivuga ko byaturutse hanze ari uburyo bwo kugabanya imbyaro zibyagwa bitateganyijwe iyi politike ngo yaturutse hanze mu bihugu byo hanze niyo ubutinganyi bwaturutse ariko kubera buri wese agira freedom yiwe mu Rwanda ntabwo bikumiriwe kuba umuntu yabo umutinganyi icyo ntabwo aricyo kibazo cya Semuhungu ahubwo ikibazo nibyo yakoreye muri stade bigatuma abanyamakuru bashwana harimo Kenisi ndetse na Lorenzo n'abandi batabivuzeho rumwe ariko se Kenisi ni uri mu makosa cyangwa uri mu makosa ni Lorenzo ahangane twatangiye tubabwira ngo Kenisi yarababaye cyane bitewe n'amagambo yumvishe kuri Lorenzo n'abandi banyamakuru bagenzi be aho bavuga ya kukipe ya Kenisi yahiye igiye gukina mu gihe kibi biri buze guhurirana n'ibindi bintu wahaye ikaze wo dukurikirana kuri Eric TV umunsi ku munsi amahoro y'Imana akomeze kubana nawe aho uri hose hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zigize igihugu yaba amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengero bwaryo turabasuje cyane abo hanze diaspora East Africa muri Afurika ku mugane wenda ku yindi migabane mwese turabasuje cyane uwiteka akomeze abaho umugisha aho muri Kigali mu ntara ya gatanu rero namwe turabasuhuje nitubarenge gusa aka kanya nubwo tubasuhuje ibintu ntabwo bimeze neza hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se mu myidagaduro muri showbiz narababwira ngo havaho bimwe hakaza ibindi tuva ku kibazo kimwe cyangwa se tuva kuri saga imwe hakaza indi njye mu kwidekerara naravuze ko tuva mu bibi tujya mu bindi kandi mbere twavaga mu byiza tujya mu bindi ariko aka kanya
ngo uyu mwaka uzashira amezi 13 numvishe n'umundi nimbo babiririmba banyarwanda banyarwanda kazi aya mashana ari kubera hano mu gihugu naya gute tutabonye inkuru y'umutinganyi tubona rambo ari gusimbuka ibipango tutabonye inkuru ya dore imbogo ngo yapfuye tubona ibindi bikaze cyane aka kanya ugezweho ni Semuhungu ifunguye YouTube yawe cyangwa se urundi rubuga Instagram TikTok n'izindi mbuga usanga Semuhungu ari uri gusakara hano mu gihugu bitewe n'ibyo yakoreye muri stade bitewe n'uko yabyinye eske ari byo bibazo twibazaga muri stade hemerewe kujyayo umuntu umeze gute muri stade umuntu yemerewe kurebwa ibintu bimeze gute ari byo Lorenzo ya postinze video ya Semuhungu avuga ko bira bitemewe byo kubyina kuriya abyinisha amabuno ngo bigaragara nkaho ari gukora imibonano muza bitsina bigatuma abana bato badakwiye kureba biriya bintu bamwe bakibaza niba muri stade imyidagaduro idakwiye kuhaba niba bacuranze uwo muzika umuntu atawubyina kandi ari ahantu ho kwinjira rusange buri wese ahinjira nanjye nkibaza muri kampeni ko habereye ibikorwa byo kubyina umuntu uko ashaka wa mansura utamansura ko bitavuzwe cyane nk'ibingibi Lorenzo yakoreye Semuhungu ikibazo Semuhungu afitanye na Lorenzo baracataga muri 2019 Lorenzo ngo asaba Semuhungu mitsingi ntabwo yayimuhaye bivugwa ko Semuhungu nyuma yo kubabazwa cyane nibingibi Lorenzo ya postinze umubano bagiranye muri 2019 Semuhungu yavuze ko yaje kumusaba ko bakundana cyangwa se babyumva kimwe Semuhungu ngo agasanga atari muri vibe ziyo cyangwa se atari mu bantu yakundana nabo Semuhungu ni umutinganyi ariko agatingana ari umugore atingana ari umugore mubyumve neza mu gutingana ari umugore akaba ariyo mpamvu Lorenzo ngo yamwandikiye amagambo menshi amushimira mu byo akora Lorenzo mu kwisobanura bivugwa ko ari utu video twa Semuhungu yakundaga bigatuma amwandikira cyangwa se amusaba nimero ya WhatsApp kugira ngo bazajye bavugana hano uyu tekeza ko ibintu ushatse kujya kurega nkarigira Kenneth abantu bari kuza bandi mvuga ni estimate yange ba wenda bari 30,000 kizungu kuko ntekeza ko abantu bari muri stade bakabakaga 15,000 ariko onye yakoze campaign ariko yikoze anti campaign nerere ya kabiri akoze mu gutegura arashyira max saa moya hari max mpuzamahanga saa mbiri ubwo nyine njye ngo ngo radio y'u Rwanda yibagiwe ntaje no gutegurira iwanyu ama events ndamwemera pe ariko ambwiye ko kwera rubonye ntaje kuri radio wa ingingo ya mbere na nene oya niba ari wo murongo bwana barore niba igitangazamakuru cyawe ari uko kimeze witegure kuzajya mu nkiko no kwandagara imbere y'abaturarwanda bakubaka arese ko bari kwisengera ibyo ngibyo no madame Sandrine Sheja nimuze niba igitangazamakuru cyawe ushaka kugira YouTube retweets mu cyubahiro ngomba radio y'igihugu kuva navuka yari radio de difference umuntu yumva agashaka kumva amakuru atashaka kumva ariko uyu munsi wa none tugeze muri cartels nk'izi ngizi murumva ibintu byo Kinesi yavuze n'umubabaro mwinshi cyane bitewe n'uko amagambo ba Lorenzo bavuze ko bidakwiye kuba yategura make mu gihe kinyuranye n'ikindi andi majwi hano dufite ni amajwi y'umugabo wo bita uyu mugabo wo bita Ndahiro Valence Papi avuga ko ibya Semuhungu na Lorenzo byapanzwe na Lorenzo nyuma y'umusinzi niba ari umujinya yagize gusa yabanje kubivuga se ahagarara hamwe haba hari tapi y'umutuku aravuga we mu ijwi rye ngo ibi ngibi ngo ngiye kubisenya induwo mu ijwi rye inde Lorenzo turashize ngo
yaravuze ngo ibi ajya gufata iriya video ya Semungu ya postinze. Mhm. Ibi mbibabwi nari ndi kumwe n'umugore wanje, nari ndi kumwe na Kasuku. Kuko Kasuku twarasohokanye. Rurenzo gubge. Nimba mbeshe, nimba hari n'abatije bari batarazamuka kuri stage, barabyumvishe. Ati abanyamakuru ba sport n'aba social media influencer. Ndimo ndavuga ko nyirizina stade nta muntu yubakiwe n'uwitubakiwe bijyanye no guheza bijyanye no kuvuga amagambo nkariya nabyo ntago ari byo kuko bira ni anti campaign naho ibyo kuri umuntu yategura ibintu papi avuze Valence papi ibyo avuze uruhande rumwe ndabyumva mu kubyumva stade ntabwo yubakiwe umuntu wari ntabwo yubakiwe umuntu utoranyije cyangwa se umuntu urobanuye yubakiwe buri umwe wese ufite amafaranga igihe bayakiye cyangwa se ufite ubushobozi bwo kwinjiramo igihe byagenze kuri yakaboneka make ziri buberemo cyangwa se akabonekamo ibirori runaka ibindi biba karibe biri ku mihanda Lorenzo ibintu yakoze bivugwa ko yabigambire kuko yabivuze n'abanyamakuru bahari ko yaragamije gusebya Kenisi ndetse na Semuhungu bikabya ratangiye rero mbere ya make Kenisi akaya yaravuze ko Radio Rwanda niba ariko imeze cyangwa se niba ariko yubatse cyangwa se niba yarahinduye babivuge ahangaha bigatanga ihurizo ku bantu bakomeye na ku bantu b'abanyamakuru niba ushaka kuba umunyamwuga reba uruhande ubogamiyeho cyangwa se uko bimeze hari yaho bagaragaje ko ikipe ya Kenisi ariyo gasogi uwo munsi bayitesheje agaciro kuko bavuze ko batari bujyeyo bari buze kwirebera make ya peri bamwe bakaza kumva amakuru ariko nyuma yaho baje kujyayo baje kujyayo barawureba barana banawuvugaho yashimuje ko biba ariko bibera ahantu hehereye hakuri igiciro cy'imyaka abantu babireba ariko byanabereze muri Stade Ubunda ukabihuza gute se na Kenisi cyari muri match yateguye bikorwa n'abatumirwa be yatumiye mu byumweru bitatu bishize yari izi neza ko ari byo bizakorwa murumva aho ibintu byaturutse byahereye mbere y'umukino na nyuma y'umukino Lorenzo yakomeje gusesereza cyangwa se kwinjira muri Kenisi na Semuhungu avuga ko biriya bintu byari bidakwiriye ariko abenshi bavuga ko muri mu kwinjira muri stade hatagombera umwana cyangwa se umugabo rero ibihabera mwese ko umukinnyi aba ari gukina akavuna mugenzi we cyangwa se bakagwana biriya bintu umwana aba yemerewe kubireba none se ko haba harimo abakobwa bambaye uko bashaka bitewe na vibe barimo kuko iyo wagiye kureba umupira uba wambaye uko ushaka ubwo nyine kureba umupira kuko habayo hari abafata icyo kunywa cyangwa se icyo kurya muri VIP abarimo abakobwa no kubyina akazi kiba akabyina kuko abarimo abakobwa bambaye uko bashaka n'abagabo bambaye uko bashaka n'ingwatira bayibyina niba byemewe kandi n'uwo mwana aba bamujyanye ni ukubera iki Semuhungu yabyinye kuriya bigateza ikibazo bigateza umwijyane imbere y'itangazamakuru twebwe abari kurikirana umunsi ku munsi cyangwa se ababibamo bigateza umwijyane hagati ya Kenisi na Lorenzo ndetse n'abandi banyamakuru bafatanyije
na Lorenzo kuko Lorenzo ntabwo yari wenyine igiye bavugaga kuri make ya Kenis narigani yarahari uyu mupira mbere yo kuba Kenis byaramubabaje cyane na nubu bikimubabaje na nubu agaragara ku masipesi